Gence kalırım. Sizi kalası yarın da. Ben bayım lan o kankan gence o kankan. Rattı be enge, rattı be enge. İnce yok kampari. O ya, o ya şimdi. Yakın hakem bari. Ha, bas. Muzamem. Kanka sit koya kure. Benim o akum dengizi kuvure. Ben de muzabi zıgan. Akira kano gasubyo. Gatamire. Gatamire gakanje wo utamire. Tuto udumuti. Gakanja kanje. Yumva. Angana no kugira mu kiki. Eh ndagira ngo rero mbakorere ibintu buryo agomba gukira urumva denza uranywa udufuniko dutatu someza we someza umire shiraho sarangwa kan dutatu ugomba kunywa dutatu dukora iki ngibyanye bikunda bigishyushye kandi bari abantu urabareba ukuntu ari ncakura nyuma y'umwaka umwe ndakurahiye ntabwo uzaba ukibashobora Şatı wakanguka. Tamam, hano yerim. Umva. Kugira ngo tuganire, turimaranze ko twicara hirya mu sente cyangwa tugara ku madirishya. Umuntu beza ashaka twumva cyangwa nabyo byano basanga batumvise. Hamba vuze ngo tuzaba hino twihereye. Ama tuganire ku minsi y'ubura kuri radio. Cyangwa baze neza. Kandi bwa bwambo batubwiraga cyane. Umuntu mbwire kandi nsobanu ushize amanga. Iyo mitungo ahantu yabi. Niba n'ibyangombwa ari wowe ufite cyangwa se ibyo ni umuntu azajya gushakisha hirya no hino. Ayo makuru niyo nshaka afatika. Yizewe. Hanyuma mbona kukubwira ibintu. Wagira ati imitungo nzabiri. None. Imitungo nzabiri. Ibyangombwa nzaho biri. Ibintu byose mbifite gutya. Niba urabibitse? Yes. Urabona umukobwa cyangwa umugore? Muri turi twajemo ntabwo twaje kumbaza ko ndi umukobwa cyangwa umugore. Ariko twanagihuza buri gihe ndi umusore. Okay. Urumva? Gerasubisha. Tega amatwi noneho rero niba ako kari agaciro nta cyo kandi tuba tubyibarizwa bizafata igihe cyane. Urumva? Uretse ko mbona nakayobena na gutari tabuda, ndakubwira reka tubyihorere. Icyo nenda kukubaza rero. Umva? Cyangwa iyi radiyo rose uko ushize waje ukaduhamagara na perezida turi kumwe. Kugira ntabwo nshaka dirimo n'abagore barenze umwe. Uri umwe, niyo mpamvu mwaje ngo usure umugore cyangwa uri umukobwa. Wenda uri umukobwa uri gushaka kumwe. Muri dirimo y'abakobwa ujya mu y'abamama. Genda gakese. Kibanze wumve icyo uri kukubwira. Ugomba. Mama Perezida ni mushiki wanjye wa munsi. Twaravukanye, twasangiye ibintu, twararyamye, twarakuranye. Uri umwe. Dirimo ijyamo ngo ibe nzima niyo mpamvu ngira ngo njye nawe. Tugambane, tujye inama, turuzuze nge nawe uwaba uwaba utangara none se ubwo wowe urumva ibyo bintu byashoboka hakidashoboka uretse kunyuza ipantaro gute se narabimubwiye bamaze ko barabimubwiye nabahamagaye muri babiri ndabiba nibura ukiza no kubimbwira mbere atarabimenya ibi bintu yarabimenye ntega amatwi ngira ntabwo tumaze iminsi tuvugana ese kuba turi kuvugana naje kukwiyuhera ako na mushiki wawe turavukana nawe yajyaga mbaza n'uvugana mu byo muvugana muzavugana ibye nange tuvugana ibyanjye bitureba urankurikira cyifuzo cyanjye niko tugomba kujya nawe tugomba kujya inama kandi tukayihurira amabwiriza tukatumumurira wakazi yashaka azategereza uko bizagenda ntawe bizi urumva nge nawe tukabyuzuza genda umuntu w'umugabo kumva nubwo ntarashaka ariko mufite imyaka irenze 25 nabo ndi umwana urankurikira niyo mpamvu rero tugomba kujya inama njye nawe tukayuzuza twatuze ngo ibanga ni ryaba ibanga ni ryaba iyo rirenze babiri rirameneka ibyo warabizi ibanga rirenze abantu babiri rirameneka kandi ikindi uretse wabyemera utabyemera utazajya kubwira mu mabwiriza ibindi kukubwira yego aho mura niyo twabicumi yaduhaza ariko iyo mitungo urayizi none se ikibazo ufite ni iki reka nawe tumushyiremo urumva nawe reka tumushyiremo nibura wenda tuvuga ngo ibintu niba twatangiranye n'umuntu utiri nayisozanye nawe ariko ubundi wumva wumva ariko nta nubwo nakurenganya siko nzi ko ari mushiki wawe ubundi nk'ibi ngibi ubitekereje aje kugera nahangana tanye kuzana bya mushiki n'ibyo bwoze bibaza aje kadusanga ahangaha
ibyo ndi kukubwira ndikubwira ngo ko tugomba kuganira tukajya umugambi tukahuzaho bariya abana tukareba icyo tubakorera imitungo njye nawe tukagenda tukayifata ariko nkuzi uko bishobora no kugenda neza bikarangira twiswe ba bwana ntabahamata cyampaye nkana nabo mbashije kumirwa noneho rero reka nakumira noneho wowe sinumvise bambwira harya mbere amatani nitwa Natani uri kumva ni musaza na Belize nize muri Kenya reka uriya mushiki wawe nabonye atanagoye urumva uranagogoye niyo twamuha akamodoka kamwe ariko mutsimbarara ariko nibura mutsimbarara oya nagogoye mwiborere wagumemo nibura tumugerageze turebe icyo nzi neza nuko tuzaba tumugerageze iki nyine tumukomezanye deal nkuko twatangiranye giye byo ndi kukubwira uri kubyumva cyane uri kubyumva cyiza ndeje mama ndabanga Mama, we naga twanga. Ariko ngiye wumva ko message na Mutoni bari kuvuga ko twanga. Mama nari igihe mwazagenda no kugombereza. Nyine, ngiye ko ngo na Mutoni. Ariko Imana izo dufite, Imana izo dufite ni tuzagenda. Kasina kuye kuyafasha. Muzagenda. Urumva, ariko hari ntaga banga, ariko hari igihe ageza akavuga ibintu bitari byiza. Yenda mbwo n'Imana ihindutse ariko ngiye mbwo na mama yarahindutse kuko tujye tusabye imbabazi natwe turazimuha kuko ngiye mbwo na mama yarahindutse ahubwo icyo mbona ni uko Mutoni na Serije bavuga ngo mama ngo aracyari umugome ngo arapanga kutwica kwihangana cyane ukazatsinda uyu mugambi ariko nta kibazo Imana irahari Imana izamufashe anagenda. Ese nari yakongeza ko nanjye. Ese ibyo ko biri haya mu nzu waje ukajya kwibeshya. Oya mama yaratuje kandi yaramaze gutunganya mama. Kuko yadutunganye mba mbona wabifata nabi. Yatubwiye. Nyesha tuzaje. Sibyo ko kama madari ko kuvuga kwa muto nta kintu bikubwiye muto ni wowe muto ni uyu nguyu uvu niwe nabona ubuhungu muto ni wacu hano none ndi kuvuga wahe ko duzi nta kintu bikubwiye uraseka muto aravuga se abanza nta kintu bikubwiye muto ni uyu nguyu aravuga n'ibyahe byose akabivuga ariko muto beshya ngo muto ari nikiraje ah cyangwa muri muravuga bya bindi nabeshi babana Mutoni aravuga yewe na kari murora aragafite. Urumva? Uzamagamba yambwiye ejo hashize. Mutoni aravuga. Mutoni nanjye byarantunguye ngo mukantu. Urumva? Yarambwiye ambwira n'ibyahehe byose arambwira. Kandi nta nazi ko yababizi. Mutoni aravuga. Nawe mukobwa bw'imisiri nawe mu gitondo yaje ahangaha asanga wazindutse nawe yamuvugishije aravuga nawe arazambwa ati kuki mutamwe ko muto navuga ni nanjye nabyo nanze nabimenye ku mugoroba none ko nduzi nta kintu bikubwiye ko byanyubeye ngewe naguye mu kantu mu rugo mbifata mu rugo mbigenza none watangira kumbwira ibyo yishakiye bura busaza bwe buraza urukumva ngo turi abantu babi byose ibyo twagiye tuvuga byose dire zose twaganiraga babaga banatwumviriza kuko buriya busaza bwambwira ati buriya twaranumvaga ibyo mwagiye muvuga byose sinzi icyo turi gukora n'uwasanga bari kutwumva igihe cyose tubane n'uriya mwana aravuga n'uwasanga bari kutwumva kumva ko barumva nari ubwanjye byarantangaje ngo mu kantu mbura uko mwifata mbura uko mbigenza nzimundi kubwira ikiragi kumvirega arumva ahubwo kuvuga nje arumva nyine ariko ntago yavugaga
urabigenza ute nakugenda mwirukana hakiri kare amagambo afite n'ibintu ubucakura bafite nuko numvise bari kugenda bavuga ibintu bamenya amakuru yose y'ibintu byanye n'imitungo ntabwo bari abana turi baryamana ngaho ndi kibonere ngiye kugerageza uganda ibirukane ngo abana bakubukane gerageza mwiyegereze numve koko nibavuga n'insanga avuga byanya byo hari yugira n'amatwi yanjye urabikora iki kurikiraho kimba yigize ivunja mu ruru ariko buryo amakuru yose agira ati amakuru yose ndayafite ibyo mu rugo mvuga byose ndabifite uramukobwa ejo niba bamuhitanye ngiye kubanza menye neza uko avuga menye n'iki murimo uramukobwa bose nzi ko uraza kumukira aragira ati ni gute mwamishe ko muto navuga si twari tubizi tubyanyebere ariko buriya uko bigenda kose ni ugushaka uyindi ubwo nanjye nari niwe ni uguca uwundi mufuno uriya mukobwa sinzi ko azi uramukobwa ari kuvuga ati kuki mutabwe ko muto natavuga oya turabimwumvisha muto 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 avuga bite ufite ikihe kibazo ufite ikihe kibazo muto ninjibaza ngo ufite ikihe kibazo ufite ikihe kibazo ari wowe ahubwo ko mbona wicaye wiyumvira nkaba mbona ntazi ukuntu umeze bite ako se mama beri urarinda umbaza ngo ufite ikihe kibazo uretse uburyarya waba ukugenza gusa urambaza ngo ufite ikihe kibazo n'ibibazo byose mfite ari wowe ubiza hanyuma ukaza umbwira ngo ufite ikihe kibazo ngo uburyarya waba ungenza mama beri wumve ko umutima wanjye wababaye ndakwanga nanga n'abavandimwe bawe bose bari muri iyi nzu urangira se umpora iki urangira iki mama beri ndakwanga ndabanga mwese ndabanga twakoze iki se muto ako muto uzi neza ko ari njye ugucumbikiye hano n'abasaza bawe wamaze nimba ari nawe ucumbikiye niba bikubabaje ko ncumbikiye ushaka aho njugunye biruta kuba no muri inzu ingana umusaza ngo ni inzu nyibayemo nabi ushaka aho njugunya ushaka aho njugunya uhashaka uhanjugunya ubu si iyo mbubajugunye simba narabajugunye kera byagenze bite ni ikihe kibazo ufite ufite ikihe kibazo ariko nyabaye ko mutwanga tukabanga se tukabana hano ibyo ni ukugira ngo muzatwice nta n'umwe ubimenye twese dupfe nta n'umwe ubimenye ndabikuraho ubikura mu mutima wawe biba mu mutima wawe kandi umuzi ko tutabizi se erega nubwo ntavugaga nubwo ntavugaga ariko twaratekerezaga kandi twarabimenyaga niba icyo wamenye se mukobwa yamenye ubugome bwanyu wowe na musaza wawe ubugome bwacu tukaba tukibacumbikiye hano nakubwiye ngo umuntu w'umugome yabana namwe ukwezi kumwe abiri atatu nangahe nakubwiye ngo nimba bikubabaje ko ducumbikiye ushaka ahantu tujugunye kuko bizaturutira no kubamo hano ducunaguza wenda hari n'uwatugirira impuhwe akajya kuducumbikira pana mwebwe mwirwa muducunaguzamo twimana ibyo kurya wakitonze wa mwana ukareka guhangana n'abantu bakuru reba ikibazo ufite ntubasha no kugenda ejo bundi ntiwavugaga ariko aho uvugiye ndumva waturitse umeze nk'igisasu cyaturitse amagambo uvuga sinzi aho uyakura uzi ko kuri njye byari kuba byiza ukaguma uko wari umeze utanavuga kuko ndumva kuvuga kwawe nta kintu biri kumarira pe niba urananiye isuku uzavuga ukavuga ikintu kizima nk'umuntu mukuru ariko ndabona ntazi ibyo uvuga byose nta uretse ko nta n'ibanga ririmo mbere njye na basaza banjye dushaka kumenya aho imitungo dushaka kumenya imitungo yihe ya papa yaswa wuhe papa wuhe papa wacu na mama wacu imitungo yihe
ko naha muri mubizi ko arahanje mbacumbiki ndabizi yuko uzamabanga menshi kandi byose ndabizi kubizi uri ko wa mwana we ndashaka nushaka kunyumvisha uti ngira ngo kure ubu umuntu mukuru unite kuri baro basaza bawe nari nabigusabye ariko ndabona utangiye koroherwa aho buri muri aba mubikurusha ko nabitekerezaga ntabwo nari nabigusabye nuko uvuze nta yewe ntabwo nari nabigusabye Neso ni wahunje kwantera umujinya n'umuganga. Ni wahungejeje wari kuza kuvura. Mvukura bizi. Kugira ngo ubashe kugenda. Uskwantera umujinya nawe nkamureka nkamuhagarika. Mvukura bizi se nyirasura bizi kuvuga byo urabizi. Nkuko nakize gukire kuvuga nkavuga nako nzakira nkagenda. Ushizwe impumu yibagirwa icyamwirukansaga. Aka kanyo bashije kuvuga. Cyangwa n'undi waravugaga mbese nuko ntenshi twagusa. Niko ngushakira bavuze ngo uvuge kumbura uvuga uvuga ibyo ushaka mama peri uvuga ibyo ushaka bare wa mwana ndi mukuru ndakuruta ndabona ushaka kwitera hejuru urumva witonde ubambi si ntakwega urumva genza buke niburureba ko warera bakuru basaza baye bagakura bakigira hejuru turumvikana nubundi ushaka guhangana nanjye cyangwa nabandi bantu bose bakuruta shora kubitona ahubwo yagenda uhangane n'umutima wawe ukomeza uhangane nawo mpaka paka igihe uzakugaranzurira uri kumva natwe dufite ibyo duhangana nabyo ntago mwebwe muzi ubwenge bwinshi cyane kuruta uko tubuze uramba baje wa mwana ufite icyo uri guhangana nacyo natwe dufite icyo duhangana nacyo ibyo natekerezaga byose buri wese afite icyo ahangana nacyo Iyi mipango yose nari mfite kubagirira neza. Uri Imana se? Urumva ngiye kubihagarika. Uri Imana izanyubiza no mu bandi. Ntago ari weho kiremwa cy'Imana gusa. Imana ifite ibiremwa byinshi izanyuzamo kugira ngo itugire neza. Natakaje amafaranga menshi ngo ndakuvuza ngo ukire uvuge ubashe kugenda. None aho utangiriye uvuga, utangiye uvuga ibitavugwa. Nzi ko udashaka kuvuga. Uvuga ikibazo. Cyangwa se. Nine mbira ngende nzikonde ngishobora kandi mu ndafangiye kugukwereka mubwire ko ngishobora cyane cyane arakantu cyo kwerekana kuri machine kuri machine se ndiye machine nge ni giye machine shawe ninza turana n'abantu bari kumpamagara nese ndarinda muti nzagiye kubitaba kusanze ndi hano hari gandi twa dufite ni wowe abafunguka gari mu nzu ntabwo nsanguye uya